tubaha ikaze kuri radio ishaka ijwi rya Rwanda Freedom Movement kugira i Washington DC. Dufite saa kumi z'amanywa n'iminota ine isaha ya Washington DC, tukajya saa yine z'ijoro n'iminota ine isaha ya Paris, n'ahandi mu rayibwo hagati ndetse n'iwacu i Kigali, tukagira saa tatu z'ijoro n'iminota itanu noneho i London mu Bwongereza. Uno munsi turi kuwa mbere tariki ya 22 Kanama umwaka w'ibihumbi bibiri na 2018, uno ukaba ari umwanya w'igice cya kabiri cy'ikiganiro twabagejejeho tariki ya 26 Nyakanga hashize iminsi 25 rero. Ikiganiro twari twise FPDMA Kayumba iherutse gushinja FRN ya ba Sankara gukwiza ibihuha by'intambara. Twari twashyizeho n'inyito ndende kugira ngo noneho kugira ngo ikiganiro kibe cyakumvikana neza. Inyito ndende twari twarigize FPDMA Kayumba izwiho kuba kabuhariwe kubeshya ibya Plan B, iratunga agatoki FRN ya ba Sankara yavutse jone muri 2018, ikaba iriho yigereranya na FDR ya baraforuje fils bazeye mu magambo yavuze mu matangazo yatanze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na 2012. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wakibateguriye, mukaba muri kumwe kandi na Bwana Jonathan Musonera, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba anayibereye umunyamabanga mukuru wungirije. Jonathan, reka ndebe uko nagufungura mikoro noneho ndanakuruzi. Noneho rero usuhuze abari batwumva. Jonathan, mikoro yafunguye. Uraho Joseph, uracyahumeka Jonathan? Ndashima Imana. Hashize igihe tutaganira. Nibyo, ndagushimye kuba wabashije kugira ngo utegure iki kiganiro. Twari tumaze hafi ukwezi ku buri cyumweru tudaherutse kuganira n'abakunzi bacu kubera impamvu zitandukanye z'akazi twagiye duhura nako, ingendo zitandukanye bituma rero tutabasha gukora ibiganiro nk'uko bisanzwe. Abakunzi bacu batubabarije, bihangane kuko dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora muri ibi bihe turi muri ubu butayu mu ntambara itoroshye turwana n'agatsiko ka FPDMA Kagame ndetse n'abambari bako. Nkaba rero nshimye ko tubashije uyu munsi kongera gusubukura ikiganiro twari twakoze igice cya mbere, ndetse twemereye abakunzi bacu ko tuzavuga n'igice cya kabiri. Nkaba rero ngushimiye cyane kandi nshimira abakunzi bacu ko bakunda kwihangana, tubasabe kujya batwihanganira kubw'akazi kenshi. Baze rero badufashe nk'uko bisanzwe muri iki kiganiro, kandi Imana ibahe amahoro n'imigisha. Joseph, wasubirana ijambo. Urakoze cyane Jonathan. Ubwo duherukanye kuwa kane tariki ya 26 Nyakanga 2018, twagejeje ku bakunzi ba radiyo yacu ikiganiro nk'uko nawe umaze kubivuga, twagejejeho ikiganiro twari twahaye inyito nyisubirimo, nayivuze mu kanya kore kanyisubiyemo. FPDMA Kayumba iherutse gushinja FNL ya ba Sankara gukwiza ibihuha by'intambara, cyari igice cya mbere nk'uko umaze kubyibutsa nanjye nabyibukije. Ubu tukaba tugiye kubagezaho igice cya kabiri. Ikiganiro rero Jonathan cyarakunzwe cyane, cyarumviswe cyane mu kanya ndeba rwose cyari kigiye kugeza ku 46,000 na 47 hafi 47 mu kanya ndiho ndeba rwose cyumviswe n'abantu benshi cyane iki kiganiro. Ndetse nk'uko niwe wagiye ubimbwira bavuga bati igice cya kabiri kizaza ryari, igice cya kabiri kizaza ryari. Noneho tudatindiye birenzeho muri iriburiro tudatinze, reka rwose tubabwire ibyo tugiye kubagezaho mu kiganiro cy'uno munsi.
tugiye kwibanda ku ijambo rikomeye umwe mu bashinze RNC Jonathan Musoni, ni ukuvuga wowe tuba tuvugana Jonathan, yagejeje ijambo nyine noneho kuko ni we sa n'ubwira, noneho tugiye kugeza ku bakunzi bacu ijambo wagejeje ku bantu bane bari bageze biro ya RNC, bari barimo batatu bashinze iryo shyaka. Reka mbavuga amazina nihuta: Jerome Nayigiziki wari icyo gihe umuhuzabikorwa wungirije wa mbere, akaba ari n'umwe mu bashinze RNC, harimo na Gervais Chondo umuhuzabikorwa wungirije wa kabiri icyo gihe, akaba nawe ari mu bashinze RNC, harimo Emmanuel Hakizimana umunyamabanga mukuru umwe nawe mu bashinze RNC, hakabamo na Colonel Minani umubitsi mukuru umwanya wamuheshaga uburenganzira bwo kuba mu nama y'abashinze RNC. Nagira ngo rero rwose Jonathan, abantu baze kumva ijambo rirerire, haraza kubanza irya Jerome Nayigiziki wari umuhuzabikorwa wungirije wa mbere, akaba ari nawe wari uyoboye ako kanama kagizwe n'abantu bo muri biro bane, ukuyemo birumvikana ukuyemo Dr. Theogene Rudasingwa wari umuhuzabikorwa mukuru, akaba yari yaratugejejeho ijambo ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2013. Ijambo twese mu by'ukuri byadukuye umutima kabone n'ubwo benshi harimo byinshi twabonaga, noneho hakazamo akavuyo ka FPD Mike Kayumba, nk'uko twabibonye mu kiganiro gishize, Dr. Theogene rwose yinubiraga bikomeye cyane agatsiko k'abatutsi k'abasirikare b'abatutsi bahoze muri APR kari inyuma ya Kayumba Nyamwasa, abenshi bakaba bari n'abadimay, abenshi bakaba bari n'abayiscot, kamukoraga ikintu bita harasirima rwose, harassment, kamutuka agakora ibiki byose, gatera ubwoba no muri biro, ariko byose bigamije kugira ngo Kayumba Nyamwasa utararetse ingeso ya Dimay yashinze, bigamije yuko yigarura ihuriro mu by'ukuri, ihuriro ryari rimaze kugera kure, rimaze kugera ahantu heza, ati ni ryanjye ngiye kurishimuta, atuma rero abo bantu nabo bakamutumikira, hari induru, abantu benshi bazi icyo iyo nduru yaje kugeraho, nyine yaje kugera kwitandukana ry'abashinze iryo huriro, ndetse n'ibibazo bikomeye cyane binakomeje, haza kubamo no gukomeza ibyo bikorwa ubundi tutari tutemeraga amahame yacu barabikomeza, harimo ibyo twamaganaga icyo gihe, ibyo Dr. Theogene yamaganaga icyo gihe, ibyo nawe wamagana mu by'ukuri, ibyo bikorwa byo kugenda bavuga ngo hari urugamba kandi rudahari rutarategurwa mu by'ukuri, nubwo haba hari ibitekerezo rutarategurwa, ibyo byose rero ejo bundi tuze gukomoza ku kuntu Serge Ndayizeye n'abandi n'indi mizindaro ya Kayumba Nyamwasa barimo bariya ba Dick Nyarwaya, abantu benshi bazi ari Abdul Karim, ariko icyo gihe twamwitaga Dick Nyarwaya, ni nako yitaga icyo gihe, abaza kumva izina rya Dick bamenye yuko ari Abdul Karim, kuko afite amazina nk'ay'inkanda. Iyo mizindaro rero mu Serge Ndayizeye, Dick Nyarwaya, Ali Abdul Karim, ndetse na Jean Paul Turashimye, muraza kumva n'abandi, ntabwo rwose iyo tuvuze ngo ni imizindaro ntabwo dutukanye, muraza kubyumva muri ayo magambo twavugaga icyo gihe ihuriro tutaranatandukana, amagambo twakoreshaga ndetse amwe akomeye kurusha ibyo ngibyo. Muraza kumva rero ijambo, reka mbwire kuri iryo ijambo rya Dr. Theogene, ubushize twakoresheje ijambo rya Dr. Theogene avuga cyane cyane ibyo byo kwamagana iryo tegurwa ry'igitero mu by'ukuri bitariho, bakabana amafaranga, ibyasebyaga ihuriro bikomeye, kandi bikaba byarashyiraga nyine ihuriro mu bibazo, dore ko byakorwaga nyine bikorwa n'ako gatsiko, n'umuhuzabikorwa mukuru atabizi, aza no kubaza abantu muri biro baravuga ko batabizi, ariko bamwe bari bazi mu by'ukuri, twaje kumenya nyuma yo kuba banabeshyaga. Ibyo bintu rero Jonathan, nawe
Theogene Rudasingwa aje kubivuga tariki yabivuze nibyibutse tariki ya 23 z'ukwa kane 2016 hashize hafi ukwezi tariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016 nawe ufata iryo jambo ariko mbere yo kugira ngo ijambo ryawe wageze kuri abo bantu bane bo muri biro turishyireho reka nk'uko rwose na bivuze mu kanya tubanze dushyireho agapande agapande k'ijambo rya Dr. Theogene Rudasingwa we nawe ni ukuza kubyerekana utarajyaga indimi watungaga agatoki mu by'ukuri nyirabayazana ari we Kayumba Nyamwasa ahangaha rero ariho arabwira bagenzi bashinganye ihuriro mu nduru nyinshi birumvikana kuko abo bose Jean Paul turayishimye kuko nawe yari muri yari mu bashinze ihuriro yari muri iyo nama Dick Nyarwaya we ntabwo ari mu bashinze ihuriro icyakora tubishinga yari ahari agira ubwari yarishinga ariko Kayumba Nyamwasa nyine kubera igitugu no n'uburiganya aza kudushukashuka tumwemera kugeza muri iyo nama ibyamuhaye imbaraga zo kujya mu by'ukuri aturumbanye inama ate akurite ibikorwa by'iterabwoba birimo nyine ibyo tugiye kumva twumva Theogene Rudasingwa yinuba amubwiye ati ngira icyo mvuga Kayumba Nyamwasa wari ukwiye guhagarika ibikorwa bya bano bantu bawe arabivuga yatarya indimi kandi nawe Jonathan Musonera uraza rwose kubishimangira uraza kubishimangira mu ijambo wavuze hagiye gushira ukwezi Dr. Theogene Rudasingwa arivuze reka ndatindiye abari watwumva nshyireho iryo jambo ry'iminota 8 rya Dr. Theogene Rudasingwa ryo ku itariki ya 23 kwa kane 2016
ubwanjye abantu bajya bamba noza feedback feedback yuko ntajya nkominikana abantu on a person to person basis especially mfite ibibazo nk'ibi ngibi I stonewall ariko ni nayo mpamvu organization nk'ingibi ifite abantu benshi no gupanga leadership ndayo mpamvu tumeze tutyo kuko yose niko ibintu byo ntabishobora nzi ko mfite jeve ngira ngo bujya kwira yavuganye n'abantu benshi kayumva kwira bavuganye n'abantu benshi jerome ni uko ni umuntu uzi ku networking azi gukora ibintu nk'ibyo ngibyo so aho mfite weakness you cover me muracovering aho undafite weakness turamucovering ko twese ntawe udafite weakness ariko each one of us afite strengths z'abandi actually badafite at all kwari fari ngureka for this organization abandi bantu badafite so icyo ngicyo kayumba nagira ngo ngusabe aba bantu birirwa basa nk'abahungozi za rebellion muri organization ubabwire ngo actually we are on the verge of collapsing under intoxication they are very much involved in icyo ni kintu rwose iyo nuko ntagize ibipapuro bwaramagurukije kera ngongera nkaza nkabigusubiriramo ariko maze kubikubwira inshuro nyinshi and I honestly think you could be capable kuba wabwira abo bantu ngo simply stop this nonsense yes ibintu byo kuza kwizihinga ngo amategeko ngo ibice byose akunze kuba muduhari kuki tutabyivugira yes uzabivuge Jean Paul ariko leta you want to have your time uratuma umuntu mu nama ku bantu muri kumwe muri aba njyewe n'agasuzuguro bwabyo yes yes uzagira igihe cyo kubivuga kuko nagusuzuguye so nicyo ngicyo nagira ngo nkwisabire Kayumba and I think you are capable of helping us and that helping the organization. That's the evidence if you demo kuvuga. So nagira ngo rero njyewe mbabwire yuko I'm very much committed kuri struggle nzayigumamo. However, nibintu bishobora kuba bipushinga ibintu biri military, ibintu by'intambara, nagira ngo njye tuvuge mbivugira aha ngaha ntazaba second guest, unless ari ibintu tuganiriyeho muri organization biri absolutely under protocol control, byo twaganiriyeho na colleagues muri coalition ari ibintu bishingiye kuri ideology iyo twumvikanyeho dufite commitment yewe I will not support it and I will not be party to it nuko rero njyewe nagira ngo mbabwire icyo naryo jambo nagira ngo mbagezeho kubijyanye n'ikintu kiri very much on the horizon kuko nababwiye ngo you may decide yuko muri bushake if you prefer kubona ko nta kibazo dufite mugakomeza muri iyo ntuza I want to continue to be your leader for a long time nagira ngo mbasebe ku kintu cya Buruseli biri ko bitumvikana ukuntu twaba tumaze iki gihe cyose tuvuga ngo amatora y'i Buruseli ngo biri complicated ngo bigeze bite abantu 80 ushobora kugenda ngo ubwire uti my show wants mwemeye gushyiraho umuyobozi either muzabyemere mu bikore mu nama ngaruka kwezi y'ubuta because I won't serve beyond that shuti irimo
muduteze amatwi mukomeje kumva Radio Shakwe turi muri cya gice cya kabiri cy'ikiganiro FPR Mike Kayumba iherutse gushinja FNL ya Basankara gukwiza ibihuha. Niba nibutse gatoya reka nibutse gatoya uko ikiganiro twahereho nyine twamagana izo ndimi nyinshi nuko gutanga amasomo udafite authority udafite moral authority. Ibyo byakozwe na radio itahuka twashinze ikabuhuzwa ku mugaragaro muri icyo kiganiro Serge yagitanze tariki ya makumyabiri nyakanga 2018. Ikiganiro bari bahaye inyito Abanyarwanda barifuza impinduka vuba na bwangu ariko ntabwo bikorwa mu kajagari. Icyo kiganiro ni ikiganiro kigaruka ubundi buri cyumweru muri rubrique muri magazine twagiye niki. Aho muri icyo kiganiro ndumva ntabivuze neza ngo ni ikiganiro cya Jean Paul Turayishimye kabone n'ubwo Serge umaze igihe amusigariraho. Hakaba muri icyo kiganiro havamo batumirwa bagaruka buri gihe aribo Ali Abdul Karim niwe Dick Nyarwaya mumvaga Dr. Théogène Rudasingwa avuga yavugaga Dick ni umuntu nawe ukora nka Vice Scott mu bisaba avuga Dick ni Ali Abdul Karim. Noneho muri icyo kiganiro Serge yavuze nyine icyo kiganiro twahereyeho twamagana uko gutanga amasomo batabikwiye kandi no kugucabiranya konona opposition kukonona rugamba twese twifuza ko rwagicyongeraho harimo na Epimac na Mushobora nawe nyine ukora akazi ko ku buteruzi. Jonathan rero umaze kumva iryo jambo rya Dr. Théogène Rudasingwa ryari ijambo rero ubundi ako ni agapande tutashyizeho ubushize agapande nyine gatunga urutoki Kayumba Nyamwasa kati wowe Kayumba Nyamwasa urabona ko ihuriro rigeze aharindimuka kandi biterwa n'ako gatiko ati ibyo wambwiye umbwira ko ngo ntacyo wakora I did not bought it ati sinigeze rwose simbyemera ati nzi neza ko ari icyo wakora yewe numvise ari ugenda mu bayobozi akuvuga nabi hari icyo nakora nahita mvuga ni mu bihagarike. Jonathan ijambo ni ryawe mfate rwose komante ngufi cyane kugira ngo noneho twumve noneho ijambo ryawe ijambo waje kuvuga hashize hafi ukwezi utarashira neza mu by'ukuri hari hafi ukwezi uyu hari ku itariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph reka none ngushimire kandi nshimire na Dr. Théogène wabashije kutugezaho aya magambo tuguma kugarukaho kenshi kandi ni amagambo akomeye mu by'ukuri bagenzi bacu bananiwe kuyumva ahubwo bahitamo kuyoboka inzira ya FPR DMI Kayumba kugira ngo babashe gusenya ihuriro bibwira ko bazarifata nk'uko Kagame yashenye FPR amaze kwica bagenzi be agafata ubutegetsi bwa FPR amaze kwica abayobozi bakuru bari bagize FPR na RPA. Ndagira ngo kandi mbere y'uko ngira icyo mvuga kuri iryo jambo mbanze mbwire abakunzi bacu n'abadukurikira bose ko ibi biganiro dukora ndetse twakomeje nyine kubikora kugira ngo mu by'ukuri duce umuco w'ikinyoma. Umuco w'ikinyoma urangwa n'udutsiko akenshi tuba tubeshya abantu kandi dushaka gufata ubutegetsi mu buryo bw'uburiganya butagendeye ku kuri butagendeye ku gusana imitima y'abo babeshya ko bareberera. Icyo kinyoma
cyagaragaye mu byukuri tumaze igihe gito dushinze RNC ku buryo cyagiye gisenya amashyaka twagiye tubivugaho uburyo Kayumba na Micombero ndetse Micombero urabizi ko ari umukozi wa Kigali yagerageje misiyo ze yabashije kuzishobora gusenya FD inkingi kwicamo kabiri mu gihe cyabaye ko no gucamo kabiri RNC rwose akazi ke yagakoze neza arabishobora Kayumba bimufashijemo nawe yibwira ko arimo amukoresha kudusenya no kugira ngo bazamufashe gufata RNC mu maboko cyane cyane abifashijwemo na Chondo na bagenzi be. Ibi rero tubigaragaza kubera iki? Kubera ko u Rwanda rwageze ahantu habi mu mitegekere yaruranze, iyo mitegekere y'udutsiko yagiye isiga imenya amaraso abandi bagahunga, igasiga imfubyi n'abapfakazi ndetse igasahura n'imitungo y'abahunze. Uyu munsi wa none tuvuga ko turi muri opozisiyo turwanya FPRDMI Kagame. Ni gute dushobora kwemera ko opozisiyo yubakwamo FPRDMI Kayumba na MLN Desederi iyobowe na bamwe mu bo twari kumwe aribo bacundo na bagenzi babo bibwira ko bashobora kugira ibyo bafatanya na FPRDMI Kayumba bakareba ko bafata igihugu bagasubiza igihugu mu kangaratete? Uko icyo Kayumba ashaka nuko abone ubutegetsi nawe bumuha iminite yo kutuma atafatwa ngo abazwe ibyo yakoze cyangwa se abone uburyo bwo kwica abo yasize atarangije. Aha rero uku kuri kose tuvuga nibyo tugenda dushyira hanze, ibyo byose ni ibiganiro n'impanuro twagiye duha bagenzi bacu, hari izo Teogene yatanze, hari n'ibyo mugiye gukurikira ikiganiro ubwanjye nabahaye mbereka ko niba badahagurutse ngo bararame bace urubanza rutabera bakoresheje ukuri, ihuriro n'ibisenyuka ritazabasiga. Muri make ntabwo ndi bugere mu bisobanuro byinshi bijyanye n'ijambo rya Dr. Teogene kubera ko twarivuzeho inshuro nyinshi kandi mu by'ukuri rirasobanutse. Ibyo byose byakozwe mu mwaka wa 2016 mbere y'uko dutandukana, twerekana ko ibyo bitazashoboka kandi ko tutazabyemera. Ndagira ngo Joseph tudatindiye abakunzi bacu dukomeze kugira ngo igihe kitaza kudushirana. Urakoze cyane Jonathan, ngira ngo muri iryo jambo rya Teogene bumvise ukuntu n'ubukana bwinshi nk'uko yari asanzwe abigenza mu yandi manama. Escort Jean Paul Turayishimye wahoze yari escort nyine wa Kayumba Nyamwasa akaba ari ku butumwa n'ubwo yagerageje kuroga Teogene udasingwa ngo amurakaze bityo byose bihagarare. Teogene yaje kugenda, twagomba gukora indi nama ya kabiri yo kugira ngo nyine twige biriya bibazo byinshi yari yashyize aho ngaho, ibibazo bikomeye cyane bikomereye ihuriro Nyarwanda twashinze. Avuga ati rwose ati iri hafi gusenyuka, ihuriro hafi gusenyuka, arabyivugira neza ati rero ni murebe icyo mukora mwese, ni murebe icyo gukora. Nabwiye Kayumba Nyamwasa ntiyagira icyo akora, ibyo yambwiye ntabwo nabyemeza gatoya, byabaye uhenda abana. Noneho Jonathan Musonera, habayemo nyine abo bantu bane baravuga bati reka dufate misiyo kugira ngo tumve ibintu uko bimeze bityo, ariko urakomeza ukababwira kuri iyo tariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016 hagiye gushira ukwezi kumwe Teogene nyine avuze ariya magambo akomeye cyane, nawe wafashe ijambo. Mbere y'ijambo ryawe abo bane bari baje nyine kugira ngo bumve buri wese yageze igihe cye cyo kugira ngo aganire nabo, nanjye ibyo byambaye, ariko uyu munsi si ibyo turi bwumve. Icyo gihe iryo jambo ryawe rikomeye wabagejejeho wagejeje kuri
kuri Jerome nayo igize iki wari uyoboye abo bane kuko niwe wakurikiraga mu nzego niwe wakurikiraga Dr. Theogene Rudasingwa Jerome nayo igize iki rero ariko niwe utangira nyine avuga icyabazanye n'abandi hari ibyo bagiye bavuga bikeya ariko ntabwo turi ubyumva uyu munsi turumva ijambo rya Jerome nayo igize iki avuga icyabahuje ku itariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016 hasigaye gusa amezi abiri n'icyumweru kugira ngo dutandukane neza neza dushinge inyubarense nabyo mbyibutse aributsa nyine icyabazanye muyo nama bagusaba ati vuga ibibazo uko ubibona bati ndetse utange n'umusanzu uko byakemurwa ariko nawe hari aho uza kubabwira uti utese mwebwe harya muzabazwa n'abandi nyine nko kubabwira ko nabo bahari muri ibyo bibazo ndetse ntiwari uyoye ko wasaga n'ubwo nyine ko bashyigikiye bimwe mu bibazo bagashyigikira bamwe mu batera ibibazo mu by'ukuri cyaje kubabwiramo nyine izina ry'abateruzi b'ibindi reka twumve rero iryo jambo ni ijambo riyariko rikomeye tunatanye inshuti muduteze amatwi reka turishyireho ni ijambo ry'iminota 38 ariko muritege amatwi ni ijambo rikomeye cyane risobanura byinshi rituma abantu bamwe bumva nyine bumva birushijeho uko muri opozisiyo hakunze kuba ibibazo bumva birushijeho ibyo dukunze kuvuga bakaba banakumva ko tutabivuze gusa ari uko twatandukanye ko ari ibintu twari dusanzwe tuvuga tubivugira imbere ariko bakanga ko tubicoca bityo tukabizana mu banyarwanda ntabwo turwe turamwungusha twashatse kuba twarabikoze mbere ya none kera rwose urabona muri ya nama inama itashishoboye gukomeza kubera ko nyine umuhuza w'ibikorwa yasize impamvu zituma asohoka noneho mutahumuka yo kuvuga ngo nimugende murebe ukuntu twazongera tugahura n'iyi nama igakomeza ubwo rero twarahuye karya kanya turabona kuvuga tuti nibyo koko inama kugira ngo izakomeze ibibazo byo birahari ariko abantu bagomba kwiganira neza batazitana nk'uterana amacumu badaterana amabuye badatute by'ibibazo tubiganire tubishakire umuti organizasiyo zose kugira ngo zikomere zikure zisagambe nibi biterwa n'ukuntu babona ibisubizo by'ibibazo bahura nabyo buri munsi ntabwo neza ahura n'ibibazo ahubwo uko abayobozi b'iyo organizasiyo babona ibisubizo by'ibyo bibazo nibyo biteza iyo organizasiyo imbere ubona dufite ibibazo umuntu atavuga abona ko ari ko byaturutse mu ijuru cyangwa se ari ibintu bidasanzwe n'ibintu bibibaho bishobora no kubona ahandi uko tuza gusubiza kubonera umuti bino bibazo nibyo vurema byerekana ihuriro aho rishobora kugera kandi ihuriro si ibiti ihuriro si imiyaga ihuriro si impapuro ihuriro ntabwo ari ariya magambo ihuriro rwose ni twebwe ihuriro ni abantu barigize ubwo rero twaratoranye turavuga tuti reka tuzagane na buri muntu wese noneho tumusabe ko nawe adutera inkunga muri iki kintu umuganda wa buri muntu wese tuwufate byose tubishyire hamwe bibe nka cya gitekerezo cy'umusaza watumiye abana sinshaka kugisubiraho wenda cyazitwara umwanya muzuza akabatuma inkoni etsetera akazishyira hamwe agaha umuntu ngo na zivune reka buri wese bikamuranira ariko buri wese yamusubiza iye akabasaba kuyivuna buri wese akayishobora ubwo rero turi hamwe ntawe adushobora dutandukanye umuntu wese yatuvuna uko nako twavune kuko byoroshye cyane nicyo gituma dushaka gushyira nyine ibitekerezo bya buri muntu hamwe tukareba ukuntu twabikoresha kugira ngo nyine dukomere twubake ihuriro nk'uko twabitangiye ihuriro rya
byakuze byarasagambye imaze kugera kure of course rifite ibibazo nk'uko n'izindi zabona zo gukora bivuze nyine zifite ibibazo ubwo rero niyo mpamvu iduteranyije twifuze kuba twarateranye mbere biratunanira nitwe twavuze ziri kubera nyine gahunda imirimo isanzwe hari n'igihe twahanye gahunda bazari no muri weekend ishize biratubona nitwe nkanjye n'igihe wavuze cyane banane kubikira no kubandi nk'aho igihe kinini yari iki none tugize amahirwe uyu munsi vrema ejo twari mu nama kugeza hafi mu minwi mu gitondo twatangiye kare cyane ariko kare nyine nanone ni relative bitewe n'umuntu aho atuye nk'ubu igihe twatangiye ari saa moya ariko koroneye we hashya 11 za mu gitondo ubwo ni ukukwereka ko nashimira iyi gurupe yose commitment twagize uyu munsi tukanawe tugushimira none rero ubu tukaba tugusaba ngo utakanya urabona ikibazo nk'uko umukuru yakitugejejeho nubwo tutabonye igisubizo nyine ni nacyo tuganira nibyo tuganira n'ibindi byose washaka kuvuga wabivuga cyane cyane ko uko yari perezanse twese turabyibuka yafashe umwanya uhagije arabisobanura ariko aza kurangiza avuga ati mu ihuriro hari abantu bananiza ihuriro kandi n'abayobozi bakananiza atigiwe bakananiza muri make yivuga nyine ati kandi hari umuntu washobora aramusababujije wenda byakwemera ati narabimusabye igisubizo yampaye ntabwo nagishimye ati kandi na n'ubu nkizera ko yabishobora kandi na n'ubu ndabimusaba yarangije ari uko avuga ati ndamusaba ko yadufasha akavuga nta bantu bavuga n'amazina yabo etetera etetera ariko rero urumva turagira ngo nawe ufate umwanya upresente ugire icyo ubivugaho utanga nyine na solusiyo uko twabiye yari yo nkunga yawe tugusaba uyu munsi nurangiza turafata akanya natwe tube wenda twakubaza cyangwa se twasheyaringa nawe ibitekerezo byacu etsetera bikurikiye n'ikiganiro muri make umwanya ni uwawe urakoze bwana Jerome kuba uha ijambo n'ibitekerezo ngejejeho ndashimira na bagenzi bacu barashije noneho ko duhurira hamwe kuko ubushize babiri muri mwe bari babuze ndabashimira cyane iyi tayimu mufata yo kugira ngo twegeranye ibitekerezo turebe ibibazo dufite tubashe kubiganira kandi nkabashimira n'impungenge mutewe n'ibibazo si ukuvuga ngo ni ukubabwira nk'aho mutabizi ibibazo murabizi ikindi nta uburyo turi buganiremo n'ubundi ni uburyo ubwo n'ubundi umuhuzabikorwa mukuru yari yatugejejeho nk'abashinze ihuriro nta nubwo ikiriya kibazo kizakemukira muri iyi nama ikiriya kibazo kizakemukira aho cyatanzwe niho kizakemukira icyishimishije gusa kugira ngo duhure namwe ndifuza kugira ngo kubera ko abenshi muri mwe nta nubwo amateka ya FPR muyazi nta nubwo amateka y'intambara ya FPR muyizi twahuriye kuriya duturutse imihanda yose dushinga ihuriro ariko mu by'ukuri sinzi niba hari warazi amateka yayo kundusha kuko njye nabibaye n'undi muto kandi mba mu ntambara yayo kurinda irangira
ikomeye ari nabyo nshaka kugira ngo mbere yuko tumazanira ku kibazo cyangwa se ku bibazo umuhuzabikorwa mukuru yatugejejeho nubwo iyi nama turimo atariyo igomba kurangiriramo ibibazo bizasubiraho byatanzwe ni naho tuzavuga ibintu byose uko biteye impungenge mufite zo gutinya ko ibintu byavugirwa hariya ndagira ngo nzibamare kuko bitavugiwe hariya ahubwo ntibizakemuka ntabwo bishobora gukemuka igigomba gukemuka ni uko hariya ni mu rugo iwacu ni twebwe twubatse iri huriro ni natwe dufite kurirekura rigasenyuka cyangwa se kurikomeza tukaryubaka niba duterana amakofi tukayateranira mu mbere tukarangiza dusezeranye ko tugiye gukomeza ihuriro uko twarishize ibyo rero nta handi bishobora gukemukira uretse hariya kuko nta n'impamvu yo gutuma abantu bakoze ibibazo ngo nibarangiza bijya kuvugwa bagire impungenge z'uko bigomba kuvugwa tugomba kubivuga uko biri n'inkomoko yabyo kuko ni ibintu by'igihe kirekire nkaba rero icyishimishije kuba duhuye muri bane mu bantu bagize biro kandi mu bantu twashinganye ihuriro ikibazo nababaza gusa ni uko muri iriya nama twagejejwe nk'abashinze ihuriro ibyo byose nubwo mutubaza nawe mwari mukeneye ababaza icyo mutekereza ku byo umuhuzabikorwa mukuru yatugejejeho amanama uko yagiye akurikirana ariko icyo si icyo ngendereye ni ukugira ngo njyewe mbahe uruhande rwanjye ibyo narayemo uko ibi bintu bimaze n'igihe nagiye mbiganira na bamwe muri mwe cyane cyane ijoro nubwo yanaga mu bubiligi twarahuye bimwe nabimubwiyeho kandi bisa nk'ibyo umuhuzabikorwa mukuru yatanze hariya nanjye kandi ari mfite impungenge mu by'ukuri rero igituma nshaka kugira ngo duhere mu mateka ya FPR ni uko mu itangira ryayo ry'intambara 90 yahereye mu kwica abayobozi bakuru ihera ku mukuru wayo n'abamwungirije bikomeza bityo Kagame afata ubuyobozi yabufashe kubera akagambane atangira nawe kwica abasanze kubera ko batamwemeraga ariko kubera amaburakindi y'uko ntashuba yindi yari ihari bemera kuyoborwa na Kagame kuko nta yindi shuba yari ihari batari busubire Uganda dukomeza intambara tuvuga ngo wenda nitugera mu gihugu bizahinduka ahubwo hinduka birushaho kuba bibi abasirikare bakuru bagenda bapfa kandi bishwe na bagenzi babo kugeza n'aho abapolitisiye batangiye gupfa kuva dufashe igihugu kugeza uyu munsi wa none sisiteme y'amacakubiri yo kugira abantu batumvikana iyi sisiteme iri iwacu ni sisiteme yo muri FPE yo kugira agatsiko k'abantu bafite umuntu basa nk'aho bakorera adakorera ubuyobozi ni ibintu bimaze igihe kirekire njye narwanye nabyo kuva mbere muribuka neza ko nabyo njya mu manza kuva mu gihe cya Kazungu mu gihe cya Manzi mu gihe cya Murayi ibi bibazo byose nabyo mbivuga nibi wenda ntibisobanukirwe cyangwa ntimunteze amatwi ahubwo nkasigara nk'aho njyewe ari gukozinga ibibazo ariko Imana nsenga ikajya abo nagiye mbereka n'ibyo nagiye mbereka byose bikarangira bamwe bajya i Kigali abandi bashinze amashyaka yabo abandi iri huriro nk'uko nari narabibabwiye
ibi bibazo nagiye muri South Africa biganira na Kanyumba ndamwerekanye, ariko aba bahungu nk'uko Teogene yabatubwiye barimo barasenya ihuriro kandi bavuga ko ariwe bakorera, nta wundi muntu bumva mu ihuriro. Rero aka gatsiko k'Abatutsi b'Abasirikare nimba utagakoma kumwe witegure ibibazo bizavuka mu ihuriro, kuko bamaze kuzunguruka ahantu hose bavuga ko ariwe bakorera kandi wewe ntabwo bahagarika, kandi ripoti zikugeraho urabona bizagenda bite? Ati none se urumva ndabyagenda bite? Ndavuga ngo wewe uzabatumire, utumire Teogene, utumire Gahima, noneho wagewe nari mfite evidence z'abo bahungu z'amagambo bavuga urwango bafitiye Teogene na mukuru we, hari irikodi z'ibyo bintu uriya mugabo arabizi. Ndavuga nta kindi gishobora kubikemura niba ushaka gusevinga ihuriro kandi ugasevinga izina ryawe. Bahamagaye umugabo anyemerera ko agiye kubikora akabitumira tukaganira kuri icyo kibazo, ntabwo ariko byagenze, byagumije gutyo kugeza n'aho bigera hanze ku buryo abandi bantu babibona bakagenda batubaza, umuntu akabura ikintu asubiza kugeza aho abashoboye kuvugana na Kayumba na Teogene bagiye bababaza. Ibi bibazo rero tumazemo iminsi, mubona uko biro imaze iminsi isa nk'aho mwebwe ntimukina baho, turaza induru zikavuga muzi ikibazo cyabaye Burusiya, ntabwo kiba ari cyo kibazo cyabaye imbarutso, ariko si cyo kibazo. Ubu aho ihuriro rigeze nta nubwo mu by'ukuri urebye ku buryo ubungubu ihuriro rihagaze iri muri mu mayira abiri, nta nubwo nibaza ko uyu mutwe nimukurikirana neza ibiganiro tumaze n'iminsi muhunge bivuga nk'abafite undi mutwe, yaba ari Jean Paul, yaba ari Dick, yaba ari Mucondo, amagambo Jean Paul yavuze avuga ngo avuga biriya by'uko Teogene arya ruswa cyangwa ngo asabye Kayumba ngo nawe ngo natwe dufite ibyo twavuga ngo usabye Kayumba uvuga ko ngo yanga Abahutu, izo ni allegations ziri serious. Muribuka ibyo Dick yavuze ngo nari nzi ko ngo arijye uzayobora ngo urugamba, mukurikiranye neza ibiganiro byagiye bikurikira uko byagiye bigenda, basa nk'aho bafite umutwe wabo uhanganye n'ihuriro. Murebe iki kibazo cya Kanyombya n'ubundi mu Bubiligi, bamwe mu kuzinduka n'inama itari yaro akagenda byanyu ariko rikodo yo gufata amajwi, mukabibona nk'ibintu byoroshye kandi mwarangiza mukabona uko Kayumba ubwo yahise yandika asabira ibihano Edwari. Ikibazo tukagenda tukireba nk'ibintu biri aho byoroshye, kandi ni ikibazo gikomeye tutakirebeye mu buryo bwo kubwiza n'ukuri, nta n'aho ihuriro rishobora kujya kuko ihuriro ryamaze kubakwamo sisiteme ya RPF yo kumva ko hari tugomba kubona nk'aho ari we mukuru kuruta ubuyobozi buriho. Ibi bintu mukwiye kurebera bugufi cyane, kuko iyo ngiyo nitegereje mbona musa nk'aho mubona ko ari nk'Abatutsi babiri bahanganye, mugatinya gushyiramo kandi ukarenge cyangwa se kuvuga uko ibintu mubibona. Ariko njye mbabwiza ukuri, ihuriro niramutse risenyutse twese tuzasenyuka.
azasigara hatabayeho rero guhaguruka ngo tubwizanye ukuri tuvugishe ukuri ntabwo ibibazo bishobora gukemuka impamvu rero ni igihe impamvu ni ukureba niba tukemeranya ku nshingano z'ihuriro tukareba uyu mwuka uri mu ihuriro uturuka kuki ibibazo umuhuzabikorwa yatugejejeho n'uburyo inama zikorwa mu kumva ukuntu abantu baza batukana mubamubona koko amaherezo se azaraba igihe ikibazo kizakemuka cyangwa ntikizakemuka rero mu by'ukuri nkumva igikwiye gukorwa ari iki igikwiye gukorwa ni uko tugomba gusubira muri iriya nama tukavugisha ukuri kw'ibintu byose uko biteye tukabishyira hasi tugashaka n'umuti kuko nakoze mistake ya mbere ngewe ni ngaya piyesi nyihunga rugikubita ntabwo ushobora gukorera muri sisiteme yayo kandi nibeshya ko ashobora kubyubaka ari ibeshya tuzabirwanya mpaka kandi tuzabisenya ndagira ngo mukurikire neza murebe mu gihe cy'amatora ya murayi uriya mugabo yari yavuze ngo ndavuga akayumba ngo bashyireho murayi bagerageza no gusaba Alex ngo akuremo kandidatire Alex namubwira nti nta mpamvu yo gukuramo kandidatire niba hariho amatora ni amatora niba ari ukumama ntibavuge ko amatora atariho bamwe n'umuntu ariko kuvuga ngo ukuremo kandidatire kugira ngo ube bifuza ko ajya nkajyaho ibyo ntibishoboke nyuma yaho hari ikibazo cyo kugira ngo umuyobozi ariko avuge ngo rwose ngo sinzajye muri ayo matora murabyibuka ni kera muri 2013 ndarengaho njyayo kubera iki kubera ko ahanini ntabwo muba muzi situation yahari ukuntu iteye ntabwo nagiye ngiye gutora cyangwa ngiye kugira ngo ariko kuba byonyine rero abahungu b'abasirikare bashakaga no gufata ihuriro uko bashatse baraturebaga bakadutuma kuko tubaziranye bituma amatora agenda neza na micombero yayatoresheje arayemera ko yagenze neza abyandikira ihuriro nyuma y'icyumweru kimwe yandika avuga ko turi intore na regisi yacu aradutuka ntihagira n'umwe wandika ngo anavuge kubona umuntu atinyuka kwita bagenzi be yanasanze mu ihuriro ngo dukorana na nziza biracecekwa tubifata dutyo kuko icyo gihe micombero yaranagiyeho nawe ubwe anumwe nta matora abaye biba ngombwa ko agirira Alex urwango nanjye nangarambe ku buryo burenze uko mwebwe mutekereza yanandika ko umwe yagerageje kudukumira ngo biramunanira ibyo byandiko byose birahari kandi yarabizi cyane kuko icyo gihe yari mu nama y'inararibonye niwe wahoraga muri izo manza ejo bundi aha hagiye kubaho amatora yo mu Bubiligi kandi yongera gusaba ko ngo intara zose ngo inyinshi ngo zirimo abahutu ngo bashobora gushyiramo umututsi njye nawe namubwira ariko upimisha icyo abatutsi niba kubwira ko Alex ari umututsi ibyo yari yabisabye ko ari we ujya yagerageje kureba uburyo atandukanye na Alex amwumva ashaka agomba gukorana na ba micombero Alex arabyemera Alex yarabimbwiye yaravuga ati ntabwo bizakunda ndamubwira ati oke niba ufashe misi yo suicide oke genda njyewe ntacyo bimbwiye ariko ibyo uzakoreshwa ntabwo uzabishobora ndamubwira ati kandi nari gufite ibanga ry'uko uza mu Bubiligi waje mube mukora niba abeshya kuri inkotanyi uwo mututsi ibyo ni ibintu biyambwe kuva kera hariya turamenye kuko umuntu tuvuka hano ntuzigere usobanura uwo ndiwe uzaba umucira akazi ndavuga ni urapfa kutazabikoresha kwitwaza kuri umututsi ngo wumve ko ari wowe ugomba guhabwa faveri z'abatutsi ndavuga ni no n'igihugu bikangisha nk'umuhutu
ushaka kumuhutaza ngo umututsi ntabwo ntabwo nzakore icyo nacyo kiba ikindi kibazo ari naho hakomeye ku rwango rwa Alex kubera iki kuko narabasobanuye navuga no mureke amatora niho utsinze atsinde niba noneho mushaka kujya mugabana imyanya bishingiye ku moko amatora ni muyareke mujye mwicara mwumvika rero noneho muvuga ngo tugiye kugabana abanyamu tugabana niba ndavuga ari bwo buryo bwihurira ariko byinjiye mu matora kandi ngo noneho mugaruke ngo kubera ko ngo aha hari abahutu benshi kuba baba abahutu benshi bakora ibikorwa byiza icyo si cyo kibazo ikibazo nuko baba benshi bakora ibikorwa bibi niba baba abatutsi bari benshi bakora ibikorwa byiza ngo icyo si cyo kibazo mfite nyuma Alex uko yagiyeho mwarabibonye icyo gihe baramwambwira ngo ndamenye sinzajya muri ariya matora ntabwo ntabwo nzajyamo ari wowe ari micombera y'ubutabana ntimuzigire mukandagira hariya ndabyemera amatora yagiye umwanya uri ko rutabana na micombera yari yagiye gutoresha ari nabo basabiraga Alex kwirukanwa mu ihuriro hatarashira n'amezi atanu none ubu nibo bapfumbatanye barimo bateza akaduruvayo mu ihuriro ibyo byose mukabironesha amaso mukagira ngo ni ibintu byoroshye uko ibintu byubakwa gahoro gahoro nibwo biba bikiguri mutakibashije gusunika uwo mwadasunitse ubu ngubu ngo mumubwire muti hanze duteshanye hakiri kare Jerome narabikubwiye ubwo yazaga kutubwira ubutumwa nakubwira nari ko abahungu b'abatutsi bafite ikibazo abo bahungu b'abasirikare niba mbeshya uri muri iyi nama narabikubwiye hari ikibazo gusa icyo nzi cyo nuko ntabwo nzigera mborohera na gato nta muntu n'umwe ushobora kubaka sisiteme ya RPF hano mu ihuriro mu bikunde tuzayirwanya maze rero mu by'ukuri mubane n'abantu mubazi amateka ya FPR murayazi uyu mugabo turi kumwe niwe wari umukuru wa DMI muri FPR kuva dutangiye urugamba nta kintu na kimwe atazi ku byabaye muri baba mu bayobozi baba mu basirikare nta na kimwe atazi sisiteme iri hariya abifitemo uruhare kuyubaka arayizi neza rero ntabwo mfite ikibazo na Kagame mfite ikibazo na sisiteme yose ntabwo ndwanya Kagame ndwanya sisiteme ya RPF kuko nk'uburozi Kagame ashobora gupfa hakajya n'undi bagakomeza sisiteme tukaguma uko dupfa ntabwo rero ibyo bishoboka maze rero mu by'ukuri twumvikane mwaragabo umwe iyi nama ngewe navukiye mu Rwanda nakuranye n'abahutu niganye nabo nasangiye nabo twakoranye ibyiza dukoranye ibibi ntawe ntazi nubwo tungana no mu bandi uta nta muntu rero ushobora kumubwira ngo ngewe ndabazi nzi uko twakoranye data ubu yajyaga ambwira atamukwese abamwumbwa n'abagabo narakuze ndabibona ntabwo rero dushobora kuvuga ngo tureberere ibintu umuntu yaraturegeye ibintu bimaze igihe njye nifuzaga ko hagira aho kiriya gihe tugahura face to face kugira ngo mbumvishe amazi yabo bahungu n'ibikorwa byabo n'amagambo bavuga imbere y'uriya mugabo ariko ntibyakunze kuko nibyo nashakaga nagerageje gusaba na bamwe muri mwe kugira ngo byibuze nagira mubona akanyonzwe tuzahure ko hari byinshi afite nakabumvishe mwakagombye kumenya umuntu abakirana nabyo iki gihe cyose nabaye ikibazo n'ihuriro kubera iki kubera kurwana no kuriproteja ntabwo umugongo barawukubita sinananirwa ariko noneho bigezeho ikibazo narwaniye imyaka ine itanu ishize kije ahabona kandi kijabona noneho kizamo n'ubuyobozi bukuru iyo nza kubivuga kera byari kumbera ikibazo ko nahoraga mu manza gahora mu manza nahoraga ni manzi ni umujura manzi afite ariko ni umujura afite mandanda rero y'abafaransa hakiri ibintu bijyanye n'umutungo nimurebe indi mu mukoresha
bakumva ko ibyo ari ikibazo bigeze aho ndavuga ngo jye nanga abahutu cyangwa se nanga abahutu ubu musore yanga abahutu ninde mututsi wabakunda ibyo mvuga n'ibyo nkora maranye imyaka n'imyaka kigera muri iki gihugu muzakurikirana amateka yanyu ntabwo mvuga ibintu ntemera ntabwo tumfunguza cyangwa ngo ntaresa ngo urakarisa impunzi se ngo bimarire dusangiye gupfa no gukira ikibazo kizanyica nicyo kizakwica ngo amagambo mvuga n'ibikorwa nkora ntawe ngo ntabwo ndi umurezi kape ngomba kuba ndi umuhutu ibyo ni ibintu biri aho ngaho birirwa bavuga ibintu biri aho bagenda bavuga ngo mwumvise ko ngo banguriye imodoka ngo nafite amafaranga abahutu ngo banguriye imodoka ibyo ni ibintu byose mwumva mukabyumva mukagira ngo ni ibintu byo gukina ni ibintu byo kwica izina ry'umuntu bakoresheje ibiganza biteye bityo nagize intambara kuri iki kibazo cyo gushinga ihuriro mu buryo bwo kwibuka hamwe iki kintu murakizi muzi intambara narwanye nazo muzi ko ibi bintu nabiburanye na rutarana no muri mu nama yacu ya biro politiki tukigira umwumvu turacyagifiteho impaka kumva ko ngo abahutu bagomba kwibuka uko abatutsi bakibuka ukwabo ngo nazanze ibintu bitavangika genda mubaza nta ni ikihe gihugu uzabona kitarimo aba bantu bombi abahutu twibuka nimwe mwabishe none kandi ntimushaka kuba nibo urashaka se kugira ngo bigende bite ibi byose nabivugiraga muri biro politiki ni ikibazo dufite kitatworoheye mu buryo bw'imyumvire uko abantu bashaka kumva ibintu byabo cyangwa se kubitwara mu buryo bwabo ni ibibazo nagiye mpura nabyo noneho baranatinyuka bakaza no kwitahuka k'umuntu w'umukadiri wa RNC agatinyuka kuvuga ngo ntiyemera ko abahutu n'abatutsi bibukira hamwe ibyo bintu tukabyumva ntitunabyanagane none se ubwiyunge bwacu buzava he hari ibintu byinshi mwakagombye muhaguruka nk'abayobozi bakuru mwitinye mubona ko ari intambara y'abatutsi ngo murabona abatutsi bari mu ntambara wenda mugatinya kumva ibyo ari byose ingaruka turazisangiye twese tugomba guhaguruka mu karama tukamagana uwo ari we wese ushobora kudushora mu nzira zo gusenya kandi ibi byose bishingiye mu bintu bya sisiteme ya RPF yo guhora hariho umuntu wumva ko yakagombye kuba ariwe usa nkaho ariwe nyiri ihuriro ariwe dukorera ariwe tugomba kuregera ibibazo bibaye ariwe kizigenza ariwe ugomba gushyiraho abashaka gushyiraho agakuraho abashaka gukuraho icyo rero ntabwo bishoboka ihuriro twaryubatse turiho isura ikwiriye u Rwanda ntabwo dushobora kwemera ko ihuriro rifata indi sura itari yo twari ryubakanye ihuriro rimaze kugera ahantu buri munyarwanda wese aryiyumvamo akarebeye ku rwego iyo ubona n'abari mu gihugu bazi ko ari byo rizabatabara none se tuzabatabara dute niba dushobora kugira ubwoba bwo kugaragaza ukuri ngo tunakwamagane ahubwo ihuriro rigira amahirwe ko dufite abatutsi nubwo bavuga ngo ndi ikihebe oke ariko ndi ikihebe kukuri kwanjye ni ikihebe kuko ntawe ushobora kwemera ko agira uwo arenganya ngo abantu batinye ngo kubera ko ngo uko byagenze muri RPF abana b'abatutsi b'abanyarwanda baje muri RPF intambara igitangira bishwe ndeba abasirikare bagiye bicwa ndeba ubu se ko nduzi ibi biri aha ngaha ngubwo buriya duhe imbunda byagenda bite baba baraturangije none abantu ngo barubaka igisirikare icyo gisirikare kitubakiwe muri organization bikorerwa mu mpande ari ibintu
bitazwi n'igisirikare nyabaki ko dufite uko twumvikanye ko igisirikare kizubakwa n'uko inzego z'umutekano zagenda mwana cyo ndakubwiye maze igihe nabimaze igihe nirukaza mu basirikare ba FSFI nagabiriye na benshi hari n'abandi benshi nagiye nganira nabo mbabwira nti turi abasirikare bahoze muri RPF ni byiza ko twahura tugatekereza uburyo tuzubaka igisirikare kirwanya iriya leta ariko noneho giha chance twese hamwe kuzagira igisirikare twese twibonamo kuzagira inzego z'umutekano twese twibonamo ibyo bintu nabibwiye Kayumba ndi muri South Africa andaza uko mbitekereza mu igishushanyo cy'uko mbitekereza n'uko mbibona ndamubwira nti nta yindi nzira uretse kuzamuka turi 50-50 ku buryo nta ushobora kuvuga ngo ubu ngubu ari hejuru y'undi kandi tugakora twuzuzanya narangije ibintu bisa nkaho bisigaye aho ngaho barafata barafata nkubana nkubana muramuzi nkubana ari hariya kubera iki nkubana n'umwica ni dayiri n'umwica niwe mu rwego rwo hejuru bafite yishe abantu murama yica umwaguro we cyangwa ngo yica fiyanse we aranabifungirwa aratoroka baramutokesha barahunga none arahika ngo yamuhe imbunda natwe yaturasa ariko si ibyo ngibyo urumva umuntu yashobora kubyubaka amate kubaka hejuru y'ibintu by'abantu bahiga kwica bagenzi babo ubu se ko turi ahangaha turi muri ibi bihugu umuntu yarahagurutse akavuga uko abona ibintu n'uko abitekereza tugashakisha umuti nyabagabo nimureke dusubire aho twatangiriye ihuriro twicare hasi turebe niba tukemeranywa ku nshingano z'ihuriro abatazemera bacukwabo abazemera tuzikomeze cyangwa se umuntu yemera amakosa yakoze ace bugufi yumve ko akwiye kureka akumva ko ari igihangange ngo abantu bashobora kumujya inyuma gusa ngo FPR yagize kanyarengo naba na kanyarengo yigeze asuzugurwa muri RPF naba na kanyarengo yageze i Kigali bamwica yarageze na bagenzi be ariko ndababwiza ukuri twebwe ubungubu n'uwo bakwibeshya uretse ko ntanatekereza ko bari bakwibeshya ngo baramukoresha bamwica ataragera n'i Kigali maze rero mwabagabo mwe muhaguruke ibyo jyewe ndabwira mfite byinshi mushobora kuba nababwira ariko ibyinshi nzabivugira imbere ya Kayumba mu maso ye mfite ibintu twaganiriye mfite ibintu biri rikode mfite byinshi nimba hatabayeho guca bugufi ngo twubake ihuriro mu buryo buciye bugufi ntashobora kuzarega nkawe ngo abantu bajye kumwica turacyakeneye kurera abana bacu turacyakeneye kubaho nubwo ubu byatira igihugu ariko ukagipfira uvuga ngo byibuze ngipfiriye mu rukundo ubanye n'abantu ku rugamba udavuga ngo ndatera intambwe n'imitera nta rero nyuma umuntu uvuga uti isasu mu mugongo ibintu by'igisirikare mwaragwa ngo igisirikare narashije kwiga amashuri ahagije y'igisirikare mfite kose nimwe z'igisirikare ndashobora kuba nakora akazi rwose gashoboka kariko kose ariko nakagakoze nitangiye igihugu nitangiye abanyarwanda nakagakoze nikeka mu ruhande rwanjye hari mugenzi wanjye uri bunda se dutangiye guterana amacumu tutari twazi teramo intambwe cyangwa ushobora kunangisha ngo nikanaka ngo igisirikare kurusha se igisirikare uretse kumenya tatike yacyo no kugira umutima ukomeye wo kwiheba ukavuga ngo ndetse ubuzima bwanjye ndetse umuryango wanjye ubuzima bwanjye buhaye igihugu akenshi utazi kuzandavayo ariko noneho kugira umupira n'igihugu upfiriye mu maboko y'abantu bagufitiye urukundo unavuga uti byibuze ninapfa umuryango wanjye bazawureberera Thank you.
mutima duteze amatwi mukomeje kumva ikiganiro cy'igice cya kabiri ikiganiro twaye nyito Esperi Diemaye Kayumba yerutse gushinja FNL yaba Sankara gukwiza ibihuha habayeho gutanga amasomo kwinshi bikorwa na Serge utanazi n'igihe gisirikare na gusa kandi upfa kuvuga ibyo mubwiye akabiri ko abonye bityo rero tukaba mu kiganiro icya mbere twakoze tariki ya 26 ikiganiro cyakunzwe cyane kikaribwa n'abantu benshi cyane muri icyo kiganiro twaragiye twibutsa yuko FPR Diemaye Kayumba nta masomo ifite yo gutanga cyane cyane ko ndetse no muri abo bashinze FNL kuze konanira rimaze kwihitiranya no muri abo bayishinze harimo bavuye muri RNC muri Afurika y'Epfo bayigaye nyine ibikorwa agiye gukora byinshi cyane bimeze nk'ibyo mbese umuhuzabikorwa mukuru Dr. Turin Rudasingwa tugejeho ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016 ibyo undi mu bashinze ihuriro aribo Jonathan Musonera turi kumwe muri kino kiganiro yahise ashimangira hashize rwose hafi ukwezi tariki ya 21 z'ukwa gatanu 2016 ni ukuvuga ko twari dusigaje amezi abiri gusa n'icyumweru kugira ngo dutandukane kuko abo ngabo Jonathan ndumva uriho unyumva abo wabwiraga ntibumvise ahubwo wenda nibyo wanaheraho warababwiye bafashe initiative yo kugira ngo babaze buri wese icyo atekereza dore ko inama abo ba Diemaye nyine bakiri ku kazi k'ubu Diemaye ba Jean Paul n'abandi babaga bakoze ku buryo itaba bakonona inama rwego rukomeye cyane inama y'ukuri nubwo byari byaravuye muri statu ariko ari inama ikomeye cyane y'abashinze ihuriro hari hateganyijwe inama ya kabitari igeze ijamuri ryawe Jonathan hashize rero imyaka ibiri irenze uvuze iryo jambo kandi rizi iryo jambo nk'uko nawe uryiyumviye ni ijambo rifite inyigisho nyinshi cyane ni ijambo rihuje n'ibibazo biriho ni gute igisirikare kigomba kubaho abantu bashobora kujyana gute ku rugamba nta kintu kigaragara bumvikaniraho kuko kuvuga ngo Kagame ni umwanzi wacu twese ntabwo bihagije ijambo ryawe Jonathan ntabwo uriho nyumva ubanza washyize muri mute kuko ubundi ndagenda ku ruzi reka nongere ndebe gato icyo nakora kandere n'icyo wakora waba none uri nyumva Jonathan ndakumva neza Jose Frank ngo ndakumva neza uretse ko niyo mvuga byisubiramo kubera nyine wenda za headphones zawe ariko nako niwe ugiye kuvuga ntako washyira muri mute wenda niryo uyishyiramo urakoze cyane Joseph ijambo ni ryo ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi kuko iki kiganiro kiri buvugira ubwacyo gusa icyo navuga ni uko abanyarwanda bakwiye gukurikira neza ko ibyo tuvuga atari ibintu by'uko twatandukanye ahubwo ni ibintu twari dufitemo ibibazo tukiri kumwe iki gihe twarimo dushaka umuti gusa ikibabaje ni uko abo nabibwiye bahindutse abagambanyi aho gukemura ikibazo bibwira ko bazafatanya gusahura ihuriro nyamara kandi ibyo nababwiraga ko rizabasenyukira hejuru niko byagenze ihuriro twaryubatse ku gitekerezo cyo kureba ko abahutu n'abatutsi dushobora gushyira hamwe tukaba twatabara igihugu kigeze ahaga ahubwo abo bose bari bazi biteguye ko bazadukoresha nyuma bagasahura ibyo tumaze kugeraho nk'uko twari tumaze kuryubaka wenda bakibwira ko byabafasha gukuraho iriya leta ariko nk'uko mubyumvise mu kiganiro twagiranye mu by'ukuri n'inama nabahaga naberekaga impungenge mfite naberekaga sisiteme ya RPF uko FPR Diemaye Kayumba yayubatse akoresha
yakoresheje kari agatsiko k'abasirikare hari byinshi ntavugiye muri iyi nama hari byinshi mfite ndetse byagaragazaga bamwe muri abo basirikare uko bakorana na Kigali na Kayumba bwarabifite nyamara kandi ntibyamubujije kuguma kubakoresha none ubu abenshi muri bo bakaba bari i Kigali usigaye ukitanga ripoti ibicombero nawe ni uko ntacyo ihuriro rigikora gihagaze aho ngaho n'ubundi n'ibyo bavuga byose n'iki byose biba biri i Kigali n'amanama bakora aba ari i Kigali ibyo nabyo wenda nawe igihe kizagera nawe yitahire kuko nta kibazo afitanye na sisiteme naba rero mu by'ukuri nta kintu kirekire ndi burenzeho gusa icyo ngarukaho ni uko tutazahwema kugira inama opozisiyo niba koko ishaka gukemura ikibazo igihugu cyacu gifite cy'imyaka myinshi niba koko ishaka gutabara abanyarwanda ikabakura mu kaga k'amacumu ariko itabasubiza mu kandi kaga k'amacumu cyangwa se ngo dusimbuze ubutegetsi ubundi butegetsi bubi buzongera bukica abanyarwanda bugasubiza abanyarwanda mu buhunzi bugasiga imfubyi n'abapfakazi ibyo nibyo twamagana ni nako kuri tuvuga ndetse no gukumira iki kintu cy'ironda koko cy'ironda karere cyamaze kuba umuzi mu banyarwanda ndetse no gukumira iki kintu cyo kubura abantu batinya kwemera ibyabakorewe cyane cyane ndavuga jenoside yakorewe abatutsi yaravuzwe iremerwa kandi yarabaye twatangaje jenoside yakorewe abahutu ariko n'ubu abenshi usanga babivugira mu matamata kandi iyo jenoside yarabaye abayikorewe barahari abayikoze abayiteguye n'abashyize mu bikorwa barahari ariko ugasanga abantu bo muri opozisiyo baratinya kubivuga kubera iki kubera ko bahetse Kayumba umwe mu bayiteguye anayishyira mu bikorwa afatanyije na Kagame n'akandi gatsiko k'abo basirikare ibyo rero turabivuga kuko tubona ko ikizakiza u Rwanda cyangwa se ikizubaka u Rwanda ari ukuri konyine kuzatabara abanyarwanda kandi buri wese akishyira mu mwanya wundi tukabasha gufatana mu mugongo tukazakiza igihugu u Rwanda rukareba ko ruzagira agahenge ko kuticana cyangwa se kutaba mu buhunzi Yozefu wasubira mu ijambo ndumva nta kindi nakora urakoze cyane rwose ndumva ikiganiro gishoje neza cyane cyari ikiganiro cyari igice cya kabiri iki kiganiro FPDM Kayumba iherutse gushinja FNL yaba Sankara gukwiza ibihuha aho tumaze gukoresha amagambo yavuzwe na Dr. Theogene Rudasingwa n'amagambo yavuze na Jonathan Musonera hashize mu kwezi ubwo yose hamwe amagambo hashize imyaka irenga ibiri amagambo avuga kuri icyo kibazo ku bibazo by'imikoranire muri organisation politique ibibazo by'imikoranire mu mashyaka n'ibibazo by'umwihariko ibibazo byo kujya ku rugamba ko byose bisaba gutegurwa kandi ntibibe mu maboko y'agatsiko agatsiko kenshi usanga gashingiye ku ironda koko nk'uko dukunze kwamagana FPDMI ya Kayumba FPDMI ya Kagame na MLNDCD irangajwe mbere mu ihuriro n'abacondo abakunze no kwiyita imfubyi za Habyarimana nshuti mwari muzateze amatwi rero ikiganiro cyacu kirangiye hano ni igice cya kabiri tuzabagezaho igice cya gatatu kandi niba ngombwa n'icya kane kubera ko amasomo y'amateka kuvugisha ukuri ni ibintu dukomeyeho nk'uko twabisezeranye nk'uko twabikoraga hagati yacu ariko abanga ukuri bagatuma tugafata kubagezaho ubu ariko tukaba twishimiye kukugeza ku banyarwanda bose ijoro ryiza rero aho bwije n'aho bukeye muhinge musarure muzasarure muzagira imvura abajya gukora akazi ko mu biro cyangwa n'akandi kazi nabo bagira umusaruro mwiza ari kumwe na Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera.